Ko wicaye hano ra? Yicariye hano. Nyoko ari he? Mama ari munsi y'urugo. Yagiye muri bya bijumba byinshi. Kananje nicarire hano gake. Icara ubunanganiza, dore usigaye utaha bwije nawe ntitukubone. Ugira ngo Sikuramukiye mu makote. Oya, ndi kugira ngo tuza uyu munsi se ahubwo Ko wambaye neza, chéri. Komera, komera. Wambaye neza. Sibari bamwe ngo wari wagiye mu bijumba. Sange yarengiye kora ko ibijumba Egera byeze. hirya na nyoko yicaye. Oya, ndicara hano, Kegera nta hirya. kibazo. Ko wambaye neza si iki gihe, ugiye he? Uyu munsi nakangutse bambwira ngo ni iby'impuza. Kandi ko wambaye da. Ubikora- Kuri gutebeza. Harya ingoti nawe ritebezaga. Ngo baje batebeza. Ntureba. None se- Uri kumbona utarata gikorwa Ba, cyane. umeze Reba. neza. Reba, reba, ni nka cagiye nkigutere. Tukitana za fiancé, za chéri ishusho. Ni twari tumeze neza, ahubwo ngo ugu munsi ngo niba ari umunsi ngo gw'intuza ngo gw'umuganura. Nyine. Tuzana mpa amafaranga, ibintu nshaka guha mu rugo bidahari. Ariko si buri kanya bune kuzaja ntanga amafaranga, ntanga amafaranga. Ibintu biba byashize. Ubwo ni ukuvuga ngo nese ubundi watumiye abantu? Warababwiye bose? N'abashangazi bose. Yarababwiye. N'abamukazanye bose n'ababyeyi. Ahubwo kugira ngo ntume nyine hari agasura nagomba gutuma naka kaji. Tumaye jante umukobwa wajya. Niyo umuntu wenda yagira tugakoresha n'intuza. Niki? Ibigori mu muganura. Ibigori birahari. Mu muganura. Ibigori n'ibyo birahari. bejeje. Ni Ntabwo ari ibyo imyumbati. kuza guhaha. Ni Wese imyumbati. Ibigori wajya birahari guhaha ukazabivamo. n'imyumbati, twe twari dushaka kaji. Ubwo ngubwo noneho kuva ibigori bihari, ako gasururu n'iki nako twagategura. N'akaji. N'akaji tukagashaka. Kuko n'imyumbati zirahari. Ukabitogosa neza ibigori bigasha. Birahiye. Apana bya bindi byo kubitogosa ngo mere nk'ubipfubapfubije. Mukomere, mukomere. Ni murambe, ni murambe. Wasanga yaziga umutwe. Komera. Gukoteza. Abona. None ko nta gitabo mufite si uyu munsi nta Oya, igitabo. Igitabo se ni ngombwa ko n'ubundi ari twe tuyabika, tukanagira tukayandika mu gitabo? Ahubwo koteza tukuvivure mu bandi. Ubu si ko na nyirabanzi yarantumye kuba nta gitabo mufite? Oya. Ariko namwe mushaka kuzatugunuza. Oya, iby'igitabo tubibikaga mu mutwe twese. Ni ukuvuga Niyo mpamvu musigaye igitabo mwambura abantu se ko kiri hariya mukabakaraba. mu nzuzi ngo ndajya kugitira? Ahubwo zana kukuvivura, byo ntabwo ari ibigoranye. Nuko si agandi mubanzi ko biragenda. Nawe Ndamwibutsa. ndamuvivura, mukobwa wanje nyibutse. Koteza, nta kibazo, koteza. Nafungutse. Izanye. Ariko si abantu batatu bose tugiye kukwibira rimwe? Sunzi. Ubwo uri ku cyangwa niba udashaka ugende Njye ngiye mushyireho amande. gukoteza amafaranga ganje. Zana. Ni Zana. ngabuze. Oya, ntabwo Nawe azabura. abisumwe ni uguhita mufuru. Oya, oya, Nta oya, oya. bintu byinshi. Muzabisanga byose ku rupapuro. Ku cyumweru nzagaruka nsanga utabwiwe, nisanga utabwiwe. Nangahe se? Si Ni 3000. Ni bitatu. Ubwo undi nawe bwo Abantumye baziyizira. Ni wowe, ni wowe na ntuza. Oya, ngo naganje gusa. Ehe, ubwo undi wagutumye wa Reka ndayamusubiza ubu umuntu arabya muzakarabya yanje. Oya, nta kibazo. Ayanga humura, turabivivura neza, tubishyire twihaye. Amafaranga yanjye. Amafaranga y'abanyamuryango Ahubwo tuyafataga nk'amata y'abashyitsi. Nyine ahubwo amubwira aza kuguza kugira ngo inyungu Ku zikuze bintu ataguza. ku bintu by'intuza, by'inguzanyo. Ah, inguzanyo ni haramu. Utaguza. Mbaga nakoreye aganje nagahingiye. Ubwo mu ntuza, mu nyungu zagabana gakeya. Hanyuma rero ku munsi tumutumire sinama. Turaba dufite intuza, umuganura. Turaba dufite umuganura. Sururu n'ibigori, akaji. Oya, ni byinshi kubwira byose, ariko udasanga tumiye benshi cyane. Umva rata, niba urabona akanyu nyarukire hano. Yego, ubwire n'abandi. Yego, ubwire n'abandi. Abanyandimo banzi bazaza bikotere. Ubabwire n'abandi bose baze n'abana. Imana yakandi karyo ariko siba witonze. Sinagura yasubizaho. Ibyo byo kuyasubiza wowe wihanganye. None si none si turayigura. Oya, ibyaje ntaco. Ubwo akiraya ngaya, akiraya ubwo ntituyagabanye, naza tuzamwihinduka abwiwe ajya. Wowe witwa nde? Izina ryawe na Wanyobewe se kandi ari wowe wambyaye? Ntabwo wambyaye. Witwa nde? Jantine se ari kurinda yitiranwa n'igihugu se. Daye wayinyise se wasinze Ubwo wayinyise. wenda nari nabirituye. Ari Jantine. Ingo. Ninjye wari Argentine se nibi. Ndabihuga kuko bizadufunga. Akirame ngo amafaranga azakugura. Mujya biki mubona yuko tuyagabanya. Ukigiye ntitutanacanditse. Buriya rero kukihakana kukibirinduka. Ntuza se we ntiyari umugabo kiriya kigabo kindi cya Rusinsibiranya. Rusinsibiranya ntiyari umugabo. Komera rata ari Jantine. Komera nawe rata Shushu. Ujye umvuga neza. Utazaneza abasore banereta utazabana Argentine. Cyaha abo bazagutereta bazagutereta. Argentine. Jya kunzanira yashi. Kongere. Nyarutsa uze kuyizana ntutinze hari igihe baba bageza. None se. Wambaye neza ariko shaho. Uri kumbona uterera. Reka turebe. Reba. None uko nta mukandara wambaye. Oya imikandara baravuze ngo zigiraga zikatuma umuntu atagira akanya kubahwa nka gutya. Oya. Niyo mpamvu nanze kuwushiramo. None se bafobia ni wowe kukitababwiye kandi ari inshuti zawe. Ubu ngiye kuja hariya ku muhanda. Kuko ubundi abagabo duhuriraga nko ku kabari tukaritura icupa rimwe tukaganira. Reka ndebe nabo ba Fabiwani tuganire. Nabandere bose maze teke neza bishye. Sawa sawa. Yego. Asubwo wakuri. Nako nambaye inkweto ariko wowe wakura. Inkweto se? Sunika hasi nawe. Ndikusunika. Sekunda. Ariko manura agatambaro. Umva wari kuwa. Ebera babarezi nyabo. Saba ngaba babari. Jesus. Mugu kumutura. Warasubizana agatambaro ka mama. Ni cya kibazo se ubundi kigutuma yimanika. Agatambaro kaeze. Aka nahita ngira gutya nkahita nkamanuka. Kutakazanye se wowe. Fasha nkwereke. Ndase ngiye kurira. Bana mugize ba jetiri donde. Uriya muhungu yari kukamanura. Shaka kumenya uwo murenge menyere wowe wahibye. Ariko umurenge bibye amavuta muzajya muri igihe abantu binuza. Nawe wakagombye kuba wakuriuka kamanura ibyo biro byanyu. Samagana yujyaye wa mugani. Nakawe nawe. Nosuka umuntu yanaga ari umugore. Ubu naga ari umugore kamagura. Bakurusha ubutware nda. Mereza agatelefone kanje utagashira mu mufuka wa nyoko. Ubwo nahugiye mu manjwe y'abagore nanjye nibagirwa. Ubu rero se amanjwe yandayoze ngo tutakwibira ngo telefone. Ayo nandi ma telefone twakiwe. Ngaho nyumvira simwisa mumbwira ibyo mukora. Nge ndavuze ngo utanyibira telefone ko mubwira ngo utayishyira mu mufuka wa nyoko. Nangeze ngo tujye kujya mwaka. Aha nyagasani Mana ntago ibyo mbivuze. Mwari muzi ko kwa Kanyanya hari ikirori ikirori. Muzi ikirori kiriyo. Hari iki? Babwiye ngo niba barateka amakaroni, amafiriti, ibihaza, ibidodoki, ibishimbo, amateke. Umva ngo n'amafanta n'amaji n'imisuru. Uzi. Tujyeyo. Umuganura. Noneho wari wanabyambariye ahubwo uyu we bari bamutumiye nyoko kwishakamo nyoko kwishamo we bari bamutumiye. Naringiye kuvumba. Hehe. Aho batetse hose no mu muganura. Ko warunziza mu rugo. Oya. Cyangwa yaranagiye no muri sitade naho numvishije ngo byabaye. Nirahije. Twari kujya. Reba nawe ari kukumanika hejuru bawe ruragera hejuru ugasanga yagiye. Oya. Nawe urikateri. Aracira tugende. Ariko nunda ndusha ubwenge rwose si yambyaye. Nyina rero nje nani kumuriye n'ikigori ahubwo bambwiye ati. N'ibigori oya turajya. Wowe ujye tutumira abantu umva ngo barabyesheje ni umva mbese. Buri wese bitatu nta kintu kitariyo ahubwo ni 5 5. Yesu ubu naba nabatumiririye abantu bakama 3 nkabyemera. Nitwaza agakapu. Nanjye iby'icyumweru byose ndabizana. Cyo nzarya nk'iminsi nk'iri. Ngo ibintu biri. No kwishuri nzajya ndabitwara. Noneho uzi ukuntu cyambaye kositime nuko nyine ari igiturage kitazi kwambara. Cyambaye kositime kirayitebeza urukumva ingofero za ngofero ngo ziguraka niba 17 zibiziga. Narigiye gukotesa. Oya afite n'insongo. Afite n'insongo. Yambaye n'insongo. Yambaye ne za nkweto ndende nyine zimwe ndende gusa zisa n'amaraso za zindi z'umutuku. Z'umutuku. Zimwe ndende. Ubu rero none ugiye ko wari uzamutse na ruguru. Na nyine narindi gutumira abantu cyangwa ngende njye no gutumira n'abandi mwana. Genda ujya gutumira abandi oya batazatuma tutwirira bikeya. None sinumire abo. Ntugere kwa Ntuze, uriya n'umugabo Ntuze sindi nkabo, ntugereyo. Kandi bari bambwiye ngo no kwa Rusisibiranya ngereye. Afite ibihungu by'ibihiga ubizanye twajya kwa Rusisibiranya ariko kwa Sindi nkabo. Kwa Sindi nkabo mwihorere njye kwa Rusisibiranya n'ubundi mama n'ubundi abagenda nkwe. Iyo wari ugenda haza ubundi. Areba reka udukweto. Oya turahurirayo. Wa naga kapu ufite n'ubundi ngo urabipfunyika. Dore mfite ibitambaro bibiri. Ariko utawe ujye umbwira dore ko ari wari ugiye kurya wenyine. Ariko nari no kukuzanira. Aha ndakumenyeye. Nyoko yambaye nk'umuntu ugiye mu kirori. Byumva. Nubwo ngubwo gahunda kuntu imeze. Biriya byanyu ngo nzantuze njye nikundira agafilimi. Njye nikundiraga imiziki ukunda biki? Ubwo byagenda biba rero njye ntabwo ibyo byanyu ari byo mwambwira. Amafilime wapi? Ubwo rero nawe indirimbo ntago ari ibyo, nanjye amakuru ntago ari ibyo. Ubwo rero turagenda turebe ikintu kimwe kizaduhera twese bari cyo tujye turafata. Ahubwo njye ndi kumva twakirebera amakuru. Nagushigikiye ariba amakuru nyine amakuru umuntu amenya ukuntu bimeze. Nareba filime nyuma mu mazu hirya no hino. Ndabikubwije ukuri kwa nyako. Oya rwose filime ni izanyu. Ese mwe muranganza mu ruru. Abasiko bahagaze hanze hana ibihe. Bimeze bite? Izuguru kumva bite byawe. Umva ko wagira ngo uri guhuma. Mwahora mukandorera. Umva. Numiye uyu mudugudu wose agasozi kose ndagashoje. Ufite ibirori se? Sha umwanzo uvuye kure kabisa. Umva kwa Kanyanya nta mwamenye uko byagenze. Yewe we hari ikirori girutiki. Ikirori gishushe. Ikirori kirashushe nitanje ntiwareba. Uzi bambwiye ngo ntumire abantu bose bo mu mudugudu. Mpereye ku mwana, umukecuru, umusaza, umugabo, umugore. None mwebwe ngize n'amahirwe ndabasanganye umugabo n'umugore n'umwana. Ariko rero uko muri hano nimwe muraza nimubwira abandi bana banyu b'inyuma. Uko mumeze abari ko muzi. None se ubu mu rugo haje haravamo abantu barindwi twe twabona ibyo dusamura. Urakire twese. Umva. Uyu munsi manza ari umuriro pe. Umva abarinanirwa. Umva uyu munsi rero nimugire ikintu musamura kuko hari ikintu bisi ibiryo ibihaza, ibidodoki, inyanya, ibishimbo, ibijumba, amateke n'umusururu uri ku n'umusururu ngo hariyo umusururu niba ari ikigage niba ari ni ikirori cyo kujya gusa cyangwa hari ibindi. Umva ni icyo kurya no kunywa. Noneho nkawe rero ukiri mutoya ndakuburi niwibesha ukajya mu nzu ugakora no mu kijumba sha wowe bikurangiriye urabura aho ushira ibi. Noneho rero umva agashakariye ikintu bisi ikigori ni munani. Umva ibigori biriyo barabyejeje ubanza buri muntu arabya nk'icumi. Akanyanya barabyejeje. Ariko ngewe umunaniro mfite. Umva ndatera nk'akaseke k'igipeni kuva hano ugacurika reba. None wowe cyangwa wariye dore ko abana mukorakozwaga mu nkono buriya ntiwasanga wariye indara z'iwanyu. Mbese ubundi niyo n'abana yariye ku buryo n'abana akoze mu nkono rimwe ukumva ko mazi. Ariko se wamugani kandi urubyiruko abana b'ubu we basigaye baraduka ryabicariye umwobo. Yego mwaramutse. Mwaramutse mabuje. Yego makuru ma. Makuru nawe waje. Katwicarane hano. Mwe tube tuyaho. Umeze utase. Mufite n'agasoro se. Byose birari nta kintu kibuze. N'agatobe. Yego mana byose nta kintu kibuze mu rugo. Umva icyaka nicyo umva ikintu. Washaho nari ngukumbuye. Kutari wampamagaye kuri phone. Phone yari kuba compose. Ibiriho. Oya yari kuba compose. Mbese amakuru y'umutware wawe. Muraho yemwe. Yego. Nari nguke. Ihangane. Umva mabuje. Ndazengurutse umudugudu wose ndawumaze ye mwagira hirya jya. Iyi se ni iyiki kandi? Umva umudugudu ndawura. Iyo nkoko ni iyiki? Ayiwe. Icare. Warurusha pe. Umva aha hasi mbonye hari kumbabaza kanicaye kuyu mabuje ariko. Zana se nko. Iyi nkoko ni isahane nzanye ndariraho. Mwabuja kubera ubutumwa bwanyu mbushoje iyi nkoko murayuzuza nibwo ndarya nkahawe. Iyi wenyine. Abantu banini muratiraga nk'abicariye umwobo ndabazimereza isahane yawe. Abantu batose shyira. Mbabarira di. Iyo uziye witwaje iji yawe. Ninde wabyamuze amashashi? Kambabaza Se ahubwo. waje rero akatubwirira tukabyibuha Noneho buno bukwe bw'ahangaha no kuza nakoma umuganura no kuza umuntu azanye ikintu cyo kurira. Ubwo hababaje N'uyu nguyu ko twebwe. yitabanye isahani. Ngewe impamvu nyitabanye byumve. Uri kumva? Ntabwo ari wowe twari turi kumwe nk'itsamura neza. Uyu munsi mfite amarongo. Impamvu nitabanye inkoko yanje. Urumva? Igitego mu bakobwa. Uri kumva iyi ngiyi? Iyi ngiyi navutse ba mama bayifite. Ubu rero ni ukuvuga ngo iwacu iyo habaye umuganura turiraga ku y'inkoko. Ngo kubera kuko ababyeyi banjye batakiriho ninjye basize bayiraze. Ngomba kwicara nkabirya. Bakuraze inkoko. Inkoko zizima. Mwicara nka mabuja mwangire vuba ko Amaze gukunda ibiryo. Mwitonye ibiryo bigiye kuzajya kuza. Uyu ni wo murage wawe. Nyine shira hano baze baguhereze. Uyu ni wo murage wawe. Buriya reka nkwereke. Nibyo nakubwiye. Sindanywa dirunze masi. Ndabizi uri intwari. Yara rero none ntabyo ibigori. Ndo umugana ngo ni ibigori ngo ibiki ngo iby'imisuru. N'ibintu bya gakondo bya traditionnel. Ahubwo reka nkwereke. Kugira turye ibintu bya danje. Yes. Tubikora ute? Kugira abaserivisi. Serivisi. Nadukoresha akazi nicyo kibazo. Reka nkwereke ubu. Ariko tuzi n'ubwenge nawe. Abana bo ku muhanda tugiye kuvuga indimi. Yesu! Jesus is Lord! Uzi uruhe rurimi? Kutize nta rurimi nzi pe. Keretse igifefeko. Nawe uri nk'ihene ndagasa uvuga rumwe. Oya pe. Nka mwene Kanyandekwe azi kuvuga ikinyarwanda gusa. Ahubwo reka nkwereke. Yes. Haya sabaye umupasiteri. Umunsi wakinyita pasiteri. Ko nyine w'igicupuri. Niwo navugaga. Ariko nkwereke. Katuvuga igishinwa. Sibyo? Ukize. Ntabwo ari ngombwa ngo umuntu abe akizereka. Yes. Twebwe turivugisha ibintu bitanabaho. Hariya hari umuntu ubizemo hariya. Nta muntu ubizi. Gute rero? Kankwereka. Subo kabere gute? Hajya bavuga gute? Ni hao? Ni hao? Soxisi. Amuhiya. Isi. Amuhiya muhuyu. Oxi. Amuhiya. Reka nkubwire. Jesus. Oxi. Ni hao? I want problems always. Abadiyasipora. Jesus! Jesus is Lord! Kubasaba musaba nabi. Iyo ni inde gusa. Yayobowe na mama wiwe none. Iyi ni nuko umusigaye musaba. Iyo ni inde gusa. Wagira n'ibiragi. Uyu si wa muhungu wanjye na Mahera. Si we. Nyamara muri kumakanyura Uyu bakaba n'uri kujana indera ugira ngo ndi umusatsi. Jesus! Jesus is Lord! Ubuse ni bangahe? Ko baraba bangana. Databuja njye nizana isahane yanjye uranshira. Mwongeye kwirirwa? Uyu ni wa munsi twateguye w'umuganura. Witonze. Mwe mwitonze. Wa munsi w'umuganura. Mubanze mwumve. Haraza n'ibindi. Mutagira n'ibi gusa. Kubera yuko ntabwo twabanje kumenya ngo umubare ni bangahe. Ariko ibyo kurya byo biriyo. Ko wari wabwira umudugudu wose nawe pastor wimindi. Reka duhere kuri bariya bari kuvugana indimi z'amahanga. Ushaka byose. Oya. Avuze ngo ikidi. Ngo ari we duheraho. Ngo niwe turahera. Ndi kubona ari na benshi. Cyane n'abanye. Chaji. N'abangikenyereye. Mwese ni ugushyikira. Nawe araza buriya. Komeze. Yego. Bashyikira n'ijuyisi. Basomasomaho. Basomasoma. Mwazanye n'urusenda. Yego rari umukobwa wanjye bashyikira. Aya masahani. Muganira muhekenya. I want problems always. Ashaka byose. Byose wowe. Hapana wewe. Ari kuvuga ngo iki tubwire. Ni wa muhungu wawe. Yize igishinwa ryari. Ntabwo nakwivugisha ku bigori. Wewe data we. Icyo wadutumiye. Kuba abashinwa si bavuze ikinyarwanda. Nagusuzugura wa mugabo we ntabwo nagusuzugura. Mudusobanurire. Hanyuma umva se. Muvuze ikinyarwanda gute mu gikuru? Iyo tubimenya turatwigire kwa Philip. Oya ahubwo mumaze kubiritura muvuga ikinyarwanda. None se mwatwaje mutubwira ngo muri abahanga mwavugaga indimi zikananira n'iki byose. Reka mabwize ukuri ntabwo napfa gutyo. Umuntu w'umuga bibaze njyewe mahera ni kurya ikigori. Mwicara umuntu w'umuga. Mwicara umuntu w'umuga. Ho banatetse. Yatumenya twatwigire kwa Philip. Bageze aho bavuze n'ikinyarwanda. None mwadutumye mutubwira ngo iki? Amasosi, amafiriti, amanyama. Nuko mwubashe uzabaze ntabwo napfuye gutyo. Uyu nguyu wabatumiye mugakubita kutayizi ikigori kimwe. None uko ikigori sawa umuntu akuritora bikagira inzira. Uyu se wabiteye. Uyu se akabitera. Turagukoramo burusheti sha. Gukoramo burusheti.